Reka tugushimire wowe urushaho gukurikirana ibiganiro Evariste Eva TV tukugezaho umunsi ku wundi. Tubibutsa ko tubagezaho ibiganiro cyane cyane twibanda ku iyobokamana, ndetse rimwe na rimwe no mu buzima busanzwe. Uyu munsi rero twabateguriye ikindi kiganiro gishyashya cyitwa Umugenzi. Ni ikiganiro gishingiye ku gitabo n'ubundi cyitwa Umugenzi, cyanditswe n'Umwongereza John Bunyan, aho aba agaragaza inkuru y'umukristo muri uru rugendo kuzageza atabarutse. Reka twizere ko muzaryoherwa. Iyi ni episode ya mbere n'ubundi mu gice cya mbere cy'Umugenzi, muze kuryoherwa. Dutangirana n'uyu mwanditsi avuga ngo: "Nanyuraga mu butayu, aribwo bw'isi, nuko mbona ahantu hari isenga, ndyamamo ndasinzira. Gusa nza kurota inzozi. Muri izo nzozi mbona umugabo wambaye ubushwambagara ahagaze ateye umugongo urugo rwe, ariko afite n'igitabo n'ubundi mu ntoki, ahetse umutwaro mbona umuremereye cyane. Mwitegereje mbona abumbuye icyo gitabo, atangira kugisoma. Akigisoma ararira, ahinda umushyitsi, mbese mbona atakibasha kwihangana, arataka, araboroga, agira ati: 'Ngirente, ngirente.' Yibazaga icyo yakora, gusa nta gisubizo yaje kubona. Akimeze atyo aza gutaha iwe. Ageze mu rugo amara umwanya ashoboye wose, ashoboye kwihangana ndetse no kwiyumanganya kugira ngo umugore we n'abana be batabona umubabaro we mu maso. Ariko nyuma ananirwa kwihangana, atangira kubungura ubwenge, atangira kubabwira atya ati: 'Mugore wanjye nkunda, namwe bana nabyaye, njyewe inshuti yanyu magara, nishwe n'umubabaro undemereye cyane, kandi ntabariwe inkuru y'impamo y'uko uyu mudugudu wacu uzatwikwa, ndetse uzatwikwa n'umuriro uvuye mu ijuru. Ni muri urwo rwego rero naje kubona ko uyu mudugudu wacu uzagira irimbuka riteye ubwoba, njyewe ubwanjye, nawe mugore wanjye, namwe bana nkunda, tukazarimbuka tuzize ibibi. Keretse kugira ngo dukire, keretse ubuhungiro ntarabona bwaboneka bwo kudukiza.' Nuko bumvise ibyo ngibyo, bene wabo baratangara cyane, atari uko bemeye yuko ibyo yababwiye ari iby'ukuri, ahubwo batekereje ko yafashwe n'indwara isarisha cyane. Nuko kuko bwari bwije, bakibwira ko ari ibitotsi bimuvugishayo, nuko bajya kumuryamisha ngo barebe ko yakira. Ariko ijoro ringanya n'amanywa kumubabaza, nicyo cyatumye mu kigwi cyo gusinzira akesha ijoro asuhuza umutima kandi arira cyane. Bukeye bamubaza uko ameze, arabasubiza ati: 'Ndarushaho kumera nabi.' Maze yongera kuganira nabo, ariko bo batangira kunangirwa imitima, kandi batekereza kwirukanisha indwara ye kumutota ndetse no kumukankamira. Nicyo cyatumye batangira kumutota ndetse batangira no kumuzinukwa. Nuko atangira kwigunga mu nzu ye kugira ngo abasabire ndetse abababarire, ndetse no kugira ngo yiganyire umubabaro we. Kandi yagendaga no mu mirima yiwe asoma, ubundi asenga, ndetse amara iminsi myinshi cyane agenza atyo. Nuko bukeye mbona agendagenda mu murima asoma igitabo cye nk'uko yamenyereye, agira agahinda kenshi cyane ndetse afite n'umubabaro mwinshi cyane. Akigisoma araturika, arataka nk'uko yagenjeje cya gihe, ati: 'Mbese nkwiye gukorane ngo mbone gukira?' Ariko ntiyabona uwamusubiza ako kanya. Nuko mbona akebaguza nk'ushaka kwiruka, maze arahagarara kuko atabashije kumenya aho ajya. Akimeze atyo mbona umugabo witwaga Mubwirizabutumwa. Aza aho ari, aramubaza ati: "Mbese uratakishwa n'iki?" Nuko aramusubiza ati: "Mutware, nabwirijwe n'iki gitabo mfite mu ntoki yuko naciriyeho iteka ryo gupfa, kandi ubwa nyuma nkaba mbikiwe kuzajya mu rubanza. Kandi numva yuko urupfu ntarushaka n'urubanza ntazashobora kurutsinda." Nuko umubwirizabutumwa aramubaza ati: "Niki gitumye udashaka gupfa, ko ubu bugingo bufite ibyago byinshi?" Uwo mugabo aramusubiza ati: "Nuko ntinya yuko uyu mutwaro mpetse mu mugongo uzansika ukangeza hasi y'ikuzimu, nkagwa ahatanyiteguriye muri Gehinomu. Kandi mutware, ubwo niteguye kujya mu nzu y'imbohe, siniteguye no kujya mu manza, ndetse ubwa nyuma nkazicwa n'urupfu rw'iteka. Rero gutekereza ibyo niko kuntakisha." Maze mubwirizabutumwa aramubaza ati: "Ubwo umeze utyo, niki kikiguhagaritse aho ngaho?" Mubwirizabutumwa icyo gihe amuhereza umuzingo w'igitabo cy'uruhu, maze aramubwira ati: "Iki gitabo cyanditseho ngo nimuhunge umujinya uzatera." Mubwirizabutumwa arangije aramubwira ati: "Mbese urimo gusobanukirwa?" Nuko yitegereza mubwirizabutumwa cyane, aramubaza ati: "Mbese mungirehe?" Mubwirizabutumwa amutungira urutoki hirya y'agasozi kagari cyane, aramubaza ati: "Mbese urarora ririya rembo ritoya?" Mugabo ati: "Oya, ntaryo ndi kubona." Arongera aramubaza ati: "Mbese urarora ririya tabaza ryaka cyane?" Nuko aramusubiza ati: "Sinzi, ahari ndaribonye." Maze mubwirizabutumwa aramubwira ati: "Uboneze rero kuri ririya tabaza, hanyuma ujyeyo udateshutse, nukora utyo uri bubone iryo rembo, nurikomangaho urabwirwa ibyo ukwiriye gukora." Umwanditsi w'igitabo yakomeje atubwira ngo: maze Ndota atangiye kwiruka, ariko ataragera kure y'urugo rwe, umugore we n'abana babibonye baramuhamagara ngo agaruke, ariko we yipfuka mu matwi akomeza kwiruka avuga atya ati: "Bugingo, bugingo, ubugingo budashira." Nuko ntiyakebuka, ahubwo akomeza guhunga yerekeza hagati mu kibaya. Rero nawe niba waratangiye urugendo ntukebuka, ahubwo ukomeze ugende. Nawe utaratangira urugendo, turagusaba ko igihe ntabwo kirarenga, abagezeyo baragwiriye, abandi bari mu nzira, ngwino wisigara. Iyi yari episode ya mbere y'igice cya mbere cy'umugenzi. Reka twizere ko ukuyemo amasomo menshi atandukanye y'ubuzima, kandi tugusaba ko niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo uzakurikirane na episode yindi ikurikiyeho, ndetse n'ibindi tubategurira umunsi ku wundi. This is Evariste Eva TV, mugira amahoro.